Reka ngushimire kandi nkwifuriza amahoro y'Imana wowe nshuti muvandimwe ukurikirana ibiganiro tukugezaho ahangaha kuri umuyoboro wacu wa YouTube channel Icuriro TV. Nkwifuriza kubana natwe kandi gukora ukurikirana inkuru zacu. Ibi ni ibimera bikomeye cyane Imana yahaye ubushobozi ndetse n'imbaraga zikomeye zo kuvura abantu, kuko ibi bimera birakungahaye cyane ku bushobozi bw'imiti ivura abantu indwara zitandukanye. Kandi ngiye kubwira ni ibimera bigera mu bwoko bune, ari byo bimera ngiye kugusobanura muri aka kanya, ndetse nkubwire n'indwara bivura. Ariko by'umwihariko ibi ni ibimera bikomeye cyane mu kuvura abagabo ndetse no kuvura abagore. Ese ibi bimera byagufasha iki? Ibi ngibi ni ikiganiro ubasha kugezwaho n'ivuriro Natural Life Medicine, hanyuma kandi rikakuha ubusobanuro kandi rikakwereka n'ibyo bimera bikomeye cyane, kugira ngo nawe niba ufite ikibazo nk'icyo ngicyo ubashe kuba washaka ibimera ubundi ubyifashishe hanyuma bikuvure kandi neza. Ibi ni ibimera rero bifasha abadamu ndetse bigafasha n'abagabo mu ndwara zitandukanye ngiye kukubwira. Bijya bibaho ko usanga umuntu w'umugabo afite ibibazo bigendanye n'uburyo bw'uburumbuke cyangwa se kubyara, hariho kunyerera cyangwa se hariho intanga z'ibihuha, cyangwa se atabasha kuba nyine yatera inda ngo abashe gukora igi rishobora kubyara umwana. Ndetse ugasanga yarivuje, yagiye kwa muganga bakora ibizami bitandukanye, ariko akamubwira ko nta kibazo afite, ariko ntabashe kuba nyine yabasha gutera intanga, kugira intanga zishobora kuba nyine zabasha gukora igi nyirizina rishobora kubyara umwana. Rero ibi ni ibimera bishobora gufasha umugabo kugira ngo byongere bikomeze uburyo ki kandi bibashe gukomeza, ndetse no gufasha kugira intanga zitari bihuhwa kandi intanga zikomeye zishobora nyine gukora urusoro, zishobora gukora urusoro akabasha nawe kwibaruka. Ibi kandi ni ibimera nanone bifasha abagabo kongera kugira ubushobozi ndetse n'ububasha bwo kuba babasha kurangura amabanga y'urugo neza, ndetse bikabasha koza imiyoboro ntanga y'abagabo, ndetse no gusohora imyanda itandukanye yashobora kuba yatuma umugabo atagira ubushobozi buhagije bwo kuba yarangura amabanga y'urugo, cyangwa se bwo kuba nyine igice kiwe kirangura amabanga y'urugo cyabasha gukora neza. Kandi ibi ni ibimera nanone bifasha abadamu mu kugira ngo bibashe koza no gufungura imiyoboro ntanga y'abadamu ndetse n'imyanya myibarukiro y'abadamu, ku buryo ki umugore ashobora gusama, ndetse ashobora gusama nta kibazo, ndetse no gusohora za mikrobe zishobora gutwika intangangabo mu gihe yaba igeze muri we cyangwa itangiye kwikora. Izo mikrobe zose zikavamo, ahubwo ugasanga umugore abashije gusama ku buryo bwihuse hakoreshejwe ibi bimera. Imana nyine yahaye ubwo bushobozi n'ubwo bubasha bwo kuvura izo ndwara zikomeye. Muri Natural Life Medicine tubasha kuba nyine waboneramo ibi bimera, cyangwa se waba ubizi nawe ubwawe ukaba wabyishakira, hanyuma bikabasha kuba byakuvura icyo kibazo waba ufite. Uru ni uruhererekaniro rw'ibimera bigera muri bine bishobora kugufasha icyo kibazo gikomeye cyane. Harimo umukonora, harimo umuhire, ndetse harimo arubayine, ndetse harimo n'umukubagwa. Ni ukuvuga ngo ibyo bimera, ndetse harimo arubayine ni ikiyego, ni ikimera cy'ikinyamahanga ariko gituruka muri bihugu duturanye, Tanzania ndetse na Congo kirahaboneka. Hanyuma ugashyiraho umukubagwa, ndetse ugashyiraho umukonora ndetse n'umuhire. Uko ari bine bigira ubwo bushobozi bwo kuzamura ndetse no gukora icyo gikorwa. Hanyuma rero umukubagwa ni ukuvuga ngo ahandi mbese babasha nawe kubita umukongola, ariko ugasanga mbese bivugika kimwe cyangwa se bikora kimwe. Ibyo bimera bibasha rero kuba byakora icyo gikorwa nkubwiye ku bagabo ndetse no ku bagore, ku buryo usanga mu gihe babapimye bakababwira ko nta kibazo mufite gishobora gutuma mutabyara, ariko ibi bimera kubikoresha ndetse ni byiza cyane, kuko mu gihe gito cyane mubashije kuba mwabasha kwibaruka urubyaro.
Ibimera ushobora kubitunganya ukabikoramo ifu, hanyuma yafu ukajya ufata akayiko k'ifu, igice cy'ikiyiko cy'ifu ukakinywa mu gikoma cy'uburo udutasi 2 ku munsi mu gitondo nimugoroba, hanyuma cyangwa se ugafata ugashyira mu mazi ashyushye mu gitondo ugakoroga ukanywa mu gitondo nimugoroba. Cyo kimwe ku bagore ndetse no ku bagabo bakabikoresha uko nguko. Icyo gihe usanga uwo muti muwukoresha mu gihe cy'ibyumweru 2 kandi ugasanga birarakize neza, icyo kibazo kirarangiye burundu. Hari umudamu ugera mu gihe cyo kuba nyine atabasha kwibaruka ariko akajya yumva ashya mubiri ahantu hatandukanye. Icyo gihe agomba byanze bikunze ntago agomba gufata uyu muti mu gikoma cy'uburo, ahubwo agomba kuwufata mu mazi ashyushye cyangwa se akawushyira mu mazi ashyushye akarindira ko y'amazi aza guhora akayanywa yahoze kugira ngo ubashe kumuvura neza. Ibi rero ni ibimera uko ari bine nkubwiye Imana yahaye nyine ubwo bushobozi bwo kuba bwavura izo ndwara zitandukanye. Ibi biganiro byose ubasha kubibonera hano kuri uyu muyoboro wa YouTube channel Icuriro TV. Niba ari ubwa mbere ugezeho ugerageze ukore subscribe, like na share kandi ukande kunzogera. Amahoro y'Imana abe kuri wowe kandi Imana ikugirire neza kandi gufashe ikubake kandi kurindi kurwanirire. Ntukabure amata mu rugo rwawe ndetse nabo kuyanywa, ndetse ntukabure ibigega mu rugo rwawe. Imana y'u Rwanda ikomeze kubana nawe kandi ukomeze ugire amagara mazima. Nicyo ndiho ndakwifuriza. Urakoze cyane. Ushobora rero kureba aho ngaho nyine handitse nyine ibigendanye na YouTube channel yacu. Ushobora kubonamo nimero za Natural Life Medicine, hanyuma ukaba waduhamagara ukatubaza ibindi bisobanuro tukabigusobanurira. Icyo nkoze ni ukukubwira iby'ingirakamaro kugira ngo nawe niba hari ikindi wifuza kumenya wandikiye muri comment, hanyuma tukigusobanurire. Asante, ciao ciao, Imana ikugirire neza.